Ndi Papa Sava. Mwana mtaba kwa Papa Sava. Papa Sava. Mwaramutse. Papa Sava ari hese? Ndi kukubaza ngo Papa Sava ari. Papa Sava. Papa Sava. Niyo tana. Ndakubajije ngo Papa Sava ari hehe? Papa Sava ari hehe? Sava sizi sawa wamubona hano hafi. Ubu ni ngiri mu kazi. Imeze bite se? Stress ntago bibaho. Ugiye kwishura ise uje kwaka itike ya Papa Sava igendere rwose. Nta mafaranga ahari nimba ushaka agatike. Ese tunasimera kumbwira ngo warangije kwiga kaminuza. Ese ugiye muri eterino? Ndakubajije Papa Sava ari. Ahubwo sitana buri yugura akamatera gashyashya ko bizi mufite amafaranga. Sinwererano zirashize. Ngaho nzanira agatebe nicare. Gatebe. Sikondo ziri kwihuta wahatuje. Gira vuba ariko. Urabona igikapu ye kuvunika umugongo. Icyo gikapu kiragusubiza hasi. Kiragusubiza ikuzimu da. Karangashyano kabi. Kuko umuntu arabigira gute? Akubundi mana yanjye kubera iki ibintu bikora? Kubera iki urema umuntu ukamuremera ku ruha koko? Tera aho ngaho, tera hano. Ugiye mu rubanza n'Imana se? Hari iki cyo kunywa? Hari iki cyo kunywa? Ibintu byose byakumara agahinda birahari. Hari bya mitsingi, oya, ntabwo nshaka ibyo bintu bisembuye byanyu. Ntabwo nshaka ibintu bikomeza kunshyushya mu mutwe. Mereza fanta. Wamuye amazi se wamukora ko ari yagira nuze kubura n'isukari. Ariko se waretse kumvugisha menshi koko manu. Waretse kumvugisha menshi, waretse kunshyushya mu mutwe. Asobe ninjye ushyuhije kuzuye umutwe ahubwo watogose. Ahubwo ndagira ngo umutwe tukuringa nyine kugira ngo hore. Cyangwa se nagufasha dufite firigo ukayugacomeka mu mutwe nk'iminota nk'icumi ari ukuntu byagira. Manu. Wambare utereka waretse kumfatanya. Inguzariri hese bose. Wamugane isi wamugane. Tutanyibazo n'isi. Tanda fanta ya citro. Gira vuba. Gira vuba se. Ako ubundi mwagiye mukora akazi kanyu neza. Ariko mwakwishyura mbere kubera ko Manu ndakubwiye mereza ibyo nkubwiye. Vuba wakantu. Mereza ibyo nkubwiye gira vuba hanga. Se atanabwo Waretse kunsakuriza Manu. Waretse ko isi itanyoroheye kuko wa muntu. Watari ukusanzwe. Aho kubera iki watumye mvuka koko wa mana? Kubera iki watumye mvuka nkitwa Tanazi? Kwa mugani Imana kugira manudi ukitwa manudi kwitwa Tanazi banze nabyo bitera ikibazo. Urabona manudi nagize stress sangize. Urabona iryo zina ryo atari stress. Urabona guhora umuntu ahamagara manudi umuzana agafanta kamwe niko wirije umuntu. Gahebaza no wiruhamagara Tanazi ururimi Rwanda vamo. Bura manudi n'izina ryahawe umugisha. Niyo bataya tugira stress. Nukagira stress ariko stress ziki Imana ufite ibibazo byiki. None ugiye mu rubanza n'Imana bro. Aho ndebera. Serviette ziri. Serviette se nayo niyo kumesha. Hanyuma sura ngaho rebira icupanga akomano kubera iki ushaka gutuma nanarwara inzoka kubera iki izo stress no uzishyira burega isi niwe isirega ni wowe isi se niki cyangwa uzi singo ni bibitaka isi ni wowe bro ahubwo no uri kwishyiramo stress kandi mano ndumvi yatariyo customer care Papa Sava hora babwira none se customer care tubwira ugere ngo erega kwakira umuntu ufite ibibazo nabyo bigoye customer care yose bagira ntabwo umuntu yanyurwa rwose ngaho mbabarira umve hejuru babarira pe
baraninywera agafanta kanjye ntuje. reka nkuzanire ibyo ushaka na akaburusheti se wenda kwa gasenda kagira ukuntu nabikoka ngo koroshye ibibazo. Mano niba nakwatse fanta niyo nshaka, ntabwo nshaka ibindi. Nshaka ke. Okay, kandi kubera iki wangiza umugabo, kubera iki byibura utaritse ibibazo by'abagabo umuntu abyihunze koko wamana we. kubera iki ese ubundi kubera iki abagabo ari bugenda ukagerekaho ibibazo byose? Ako se ubundi mana ndamutse ntwitotombe kuko naba nkoze icyaha. mbibafashemo se kuko hanaguraho hano hejuru kandi hanagure nahe mu. Ese kubera iki nk'ubu ngubu papa Sava atigeze ambwira ko ari uko nguko ingo zimera koko? Kubera iki Tana ibyo bintu uvuze ko mbizobereyemo wambwiye nkakugira inama. Hano wambabariye. Erega buri umuntu wakira abakiriya batandukanye abafite experience mu bintu byose wambwiye nkakugira inama. Mbabara wimvugisha menshi. Wowe uri papa Sava? Wowe uri papa Sava? Hanyuma kubera iki ushaka kumbaza ubuntu wiboneye bwose? Papa Sava arahari? Mugana ntabwo ndi papa Sava. Papa Sava arahari se? Papa Sava nabwiye ko nawe hari wenda inama ninjye wazibaha. Urabona koko wangiriza iyo nama nta n'urugo wigeze wubaka ngo byibura ngo umenye ngo stress zo mu ngo nize ngize. Yewe stress ze gute nimba yakunaniye bakubisa? Bakunanira tese niba tanahari muhamagara kuri telefone. None se wagize mu gitondo bakujyana muri siporo nimba batangiye kujya bakudiha ukareba ukuntu erega bura no kudakubita umuntu bura nago bigena meze neza. Rumbo tari kubyumva. Basi wamumamagariye niba tanahari byibura akaba yaza. Papa Sava! Boss! Tana, birashaguye? Tanazi birashaguye ibintu birazamutse. Ibintu biramuzamukanye. Tanazi ibintu biramuzamukanye shobora kuba Papa Sava ko hindurije amaso. Tana. Sivana hito papa boss bitafita. Baramutse Tana. Baramutse neza Papa Sava. Dore ngaka kari kambwiye ngo nta nuhari. Banga. Boss. Tanazi bigenze bite? Genda se nyine va. Gongo buri kibite. Iyo ndwara niyo bita stroke se? Bita Tana. Ego. Kubanza Tana bikomeje kwanga se. Papa Sava. Ngihorere. Nanubu. Papa Sava kubera ibintu utari wabimbwiye koko. Ibiki se wagira ngo nkubwire ibiki? Kubera iki mu nama zose wari wangiriye? Kubera iki biriya bintu utabimbwiye? Utagerageje ngo umbwire nk'ibintu bigenda gutya. Niko bikimeze. Nuko ni kuriya nyine niko bikimeze. Jamaye. Aracyahari se? Papa Sava nuko nyine nuko. Papa Sava ukunda bigenza ne ko tabigenza. Se uzanye na matora nibase nduvuyemo yewe. Urawukanye se? Cyane rwose. Jamaye. Sebagaramye. Tana urawukanye umuntu w'umugabo. Papa Sava. Gusa urumva byavugwa hehe?
urumva ibyo bintu biba bishoboka araga ngo utabusira bwita ubumera niko umunyarwanda yavuze. rero reka nkwereke sibyo naho twasobanura ko umusore urongoye amezi 3 akaba atarashira ari we wahukanye akava mu rugo. reka ndeba abantu mbavugishe turebe uko twagenda tugakemura Ntabwo nsubiramo yemwe. Ntabwo nsubiramo. Yaburetse twumve. Kuki utarusubiramo si urwawe? Hari uwundi mu rufatanyije. Koye ntabwo rusubiramo kubera iki? alo bita Nyiragitare karame papa sava uri mu rugo se? yego niho ndi. none se niba ntakugoye twagize gutya tugahurira kwa Tanazi yego tukagira icyo tumufasha. kubizi se aho ngaho rwose ndakuba hafi. ubu ngewe ngiyeyo Dirigite ubwo nawe wahita umanuka tugahurirayo. reka ntimbire ngereye. sawa sawa. ibintu birimo abagabo koko. halo ese mwiriwe? ubanza nibeshye nimero. Papa Sava Teresiforo yarabimbwiye. Teresiforo yarambwiye ngo ariko byibura ngeze imyaka 25. ariko se warindiriye nkavugisha abantu bo. mwaramutse ndimba. komera papa sava. uri hafi aha se? Ekada nazindukiye i Kigali. so wagiye? nagiye gushaka ibikoresho bya wa mwana. ewe nawe arimo arangurisha byinshi. uronye ubwo turavugana nimugoroba. ninza ndakureba wanshakaga. ariko byari ukuvugana umuntu aganiriza undi ntabwo ari ibintu bikomeye. ninyuraho ndakuvugisha ndakubwira ngo ubwire n'amakuru y'i Kigali dore ko ndabona yarekera aho ngaho utagiye yambwiye se. mwaramutse? Aramutse neza papa sava n'amahoro. yego ko mutajya mutana se n'ubu mwagiye kururu mu mugira? yewe n'umutware se. reka niba wazindutse ngo yagiye kurwana n'ibikoresho bya rwa rubyaro ukagira imana we. noneho ufumyamo saraganya duhurire kwa Tanazi nkwereke icyo umfasha. gira tugende zana ngo twaze igikapu twarira amatora. Manude hanagura handurura ibi ngibi ndaje. birakemutse bidakemuka zari ikinanira abantu abasize hamwe nta kibananira. hanyuma uhamagare natungi umubwire iby'aba bantu bagiye kujya ku murenge. ndaje agiye kureba ibintu nawe. yari yambwiye. komera Tana. Nese mukecuru umukazana se nako umugeni ari mu nzu iyo mukowe hano urabagushaka. uraho uraho sha ibintu bimeze neza. tudatinze rero pasite Tana uri umugabo w'uru rugo tubwira uko ibibazo bimeze hanyuma tubikemure amahoro ahinde. hari impamvu yo gutinda se? Papa Sava baravuga ngo ibyago bigwira abagabo, ariko ubu ngubu nashatse nibwo nabonye ko noneho atari ukugwirira abagabo ubwo ngiye byanyubanyeho. wa mugabo urabivuga urabizi. ese bari bikuntu Papa Sava ibaze nawe gushaka ukamara amezi 3 yose
utaragira ngo wumve uko bigize. utaragira ngo wumve uko bigize. Ibaze gushaka ukamara amezi 3 utaragenda ngo ugereyo wumve ko hari ukuntu ibintu bigenze, none n'abakwakira bakwakire utahe wabutuza umubi. Namwe mu nyumvire. Papa Sava, ibaze kugenda ugahura amasaka imishishi ntuyinogonore kandi warakurungiye. Papa Sava, tinya ko hari atarukira ahandi se. ibaze nawe kugenda. Papa Sava, wari wabona ahantu umuntu agenda akajya kuri mucaka ariko ngo ntakopfora, bakamubuza gukopfora ngo ntakopfora. Papa Sava, ukiruka se utavuga icyo gihe wakibona kandi ko bafite n'indirimbo zisekeje. ngaho ni museke. Papa Sava, ntabwo muzi agahinda ngewe ndimo. Ibaze kugenda ugiye gukokora igikoko mu nkono, barangiza bakagenda bakanigiramo hafi no kumvuna ubujana ngo hato inkono ngo itagenda ngo igasakuza ngo cyangwa ngo uri gukokora ngo atagira icyo avuga ngo hakagira abamwumva. Ngewe rero ndarambiwe pe, ngewe urugo nduvuyemo, ngewe ndarurambiwe. None se ugashaka kuvuga ko ibyo wemerewe utemerewe kugira icyo ubibazaho kandi ari ibyawe? Nta burenganzira ubwo bifite se? Uwe burenganzira se? Ako se ubundi muri kurinda mujya kuvuga mubaze uyu mugore, mubaze. Bene ndarengana. Urengana iki? Ese ko mwitana ba mwana? Ese ko mwitana ba mwana? Ni mudusobanure. Dusobanure tubone Kabitera uko tugikemura. niki? Kabitera ni iyi. Ako se ubundi wavugishije ukuri? Ase ubundi ndarinda njya kubika amabanga, mbika amabanga y'iki? Dore Kabitera n'uyu mabukwe. Akaba ari ufata ubujana ngo bukonyore se? Akaba ari ubuze watetse kwikokorera inkono. Dore uyu nguyu mabukwe murabizi. Papa Sava, murabizi cyagiye dukora ubukwe twaragiye ibintu byose tubirangiriza muri sare, yaba no gutwikurura. Murabizi ko twakwikuriye muri sare. Twatashye ubukwe se? Nitwaje tukitahira muri iyi nzu y'icyumba kimwe na saro. Arangije ngo yewe ngo mabukwe ngo yabuze uko ataha ngo araza ngo tumucumbikire. Ndavuga ngo rero nta kibazo reka ku munsi w'ubukwe. Ndangije ndavuga toke nta kibazo reka tumucumbikire, wenda wasanga ari ijoro rimwe. Narihanganye ijoro rimwe, singiye kugira ngo ngire uko ngira, ndeka nyine ngo hoya ngo hatagira utwumva. Ndangije ndatuza iminsi 2, iminsi 3, iminsi 4 ibaye ine, noneho numva kwihangana biranze. Ndangije rero ndavuga ngo ibingibi ntago nabyihanganira. Nagira ngo tugire umucaka ati ngo hoya ngo wapi. Nagira ibaze nawe ko nashakaga kugira ngo nzenguruke ikibuga cyose nikinira, barangiza bakampeza mwiza mwaho ngende ndi umuzamu, ngende rutahizamu arega, basi bakabona no kunshyira muri 5. Mwiza wa Nyambo agangitsa ari mu ibaze ko ngewe nageze n'igihe ndagenda njya kunywa inzoga kugira ngo ndibura nze hari ukuntu meze numva nashize n'ubwo bwoba. Nashaka kugira ngo ngire uko ngira bagashaka kunigira mu bunigo bwa Suez. Utambutse inyanja. Ngaho nawe nyine nyumvira Papa Sava. Rwose ngewe ibingibi ndabirambiwe. Bakaniga neza bagaheza umwuka neza ngo ntugire iyo ujya. Urumva amaboko baraho neza sinzi icyumba nasanga. Bakaniga nyine ijwi ritazamuka. Ariko kandi urumva aragira ati najya gukopfora uyu ngo mama muri saro. ariko Ese ubundi wewe wakopfora. Urwo ni rwo rupfu ntegereje kwa Simoni we. ariko Papa Sava Inshuti yanjye ariko nakwana. Margarita we. hari akantu ni nk'utubazo tubiri nshaka kubaza. Se pasite uramenye bazi. Ndahera ku mugeni. Ni wowe mperaho. Umubyeyi wawe kwamabanga agira urugo ari hano mu ruhe rwego. Aha mumubaze. Murumva ibyo bintu byose nagiyemo. Reka bamubaze twumve wa mugani madam. Nasubize rwose. Uyu ari ahari mu ruhe rwego. Iyo washatse uba wakuze. Yaje gutora ubusurira. Tubwire wa mugani barumutinyisha.
nuko mama nkunda gusa ego byagitariro ibyakundanye byazanye ku Ese yagukunze arongorwa uhu urongowe. none se ubu yaragushoreye wa mugani ngo mufatanye umugabo ikibazo cye ndacyumvise niko mukecuru Oya, nta bandi banasagira nta shinge na ryo nta rubagira yahasize muri umuna wanjye n'umwuzukuru iyo haza se uwo murumuna wawe akaza akakuzukuru atabana basigara bari inzu aherekeza ugiye gushyingirwa ugiye kuba ku mukwe niko mukecuru abo bandi se basabe dore natwe turakuze sibyo wihanganira icyo nkubaza ubu koko turi abantu bakuru iyi nzu ntuyireba ndayireba si icyumba kimwe na salo ndabireba ku bantu bashyingiwe ubu urumva abana bakwisanzura bate ubanje kubana nabo mbona aribyo byiza ngiye gukora ari byiza ariko nabo se ufite urugo rwawe ibi bintu nawe ko wabinyuzemo ko utabyaye nta kibaye ubu uyu mwana yari bugira atya akirukanka muri stade nawe umutwe n'amatwi byose ubibanguye muri ako kumba byegera ese ubundi wari umwogeze se urasifura uri umusifuzi uri umufana wari bwogeze wa mugani uri kameramani ufata amashusho umukora asohoka agiye gukaraba mugatsukuranira muri dushe ahubwo bararamusitara urabona atanaze atararigushije yasitaraga ubona agahinda nago ukumva ntacyo bitwaye ahubwo atanazi ntagira n'umunabi indi we nari kugukandagira ko nkaguhonyora amezi 3 utemerewe gukokora isafuriya yawe cyangwa icyungo cyawe kubera nyoko bukwe wakwera mwamushingiye yo mumugumane yegora ko bari bamukunze bamugumane nase atanazi yabuze inkwano ngo muvuge ngo nibura arimo gutahira iwanyu yewe bamutwange nigendeye akoze amafuti ariko tujya twumvikana nta wigenda nk'ujigemo urumva umuntu ararongoye imiryango yose y'isi mwitura hejuru wenda bafite ahantu hagari bakaba bafite n'ibyo byo kurya nta kibazo ariko se inzu y'icyumba kimwe na saro umuryango wose uhaguruka uva mu ntara wimukiwe ku aho ngaho iki ababyara bagize bate mwumva ari byo ahubwo se ko ariko utanazi yigiriye inama akagisha inama abantu bazima ubu ari babandi bahita baturumbuka bakigendera si uko ingo zisenyuka tukaberwa ibyo ari byo wari gusubizayo umukobwa wawe mwari kuguma muri iyi nzu ego komana zengeranya ko ibyajyana aya mukecuru natwe tujye tuduta tutarinda tuza ku myaka yawe koko ubu no kuvuga ko ibi bintu wowe utabinyuzemo batarinda bagutorera abantu ntacyo bitwaye ngo murangiye ikigali ntacyo bitwaye ngo ugiye i Kigali yakubwiye bati Kigali ni amahanga Nyarugenge igendwa n'abayizi ubwo wumvaga umuhungu wawe yujuje etaje se na ku muko wawe ni n'umuhungu wawe kuko nawe aba yabaye umwana mu muryango ku myaka yawe ariko ibi bintu tujye dukome urusyo dukome n'ingasire koko simfe ngo ni Kigali ubu koko wa mugani wagira uryo ugacana radiyo pe indirimbo zose ukarekuriramo volume yose ukamena amatwi umukecuru uri kuri igikoko ubwo se waba uremye muke ku buryo watuza ukumva nta kibazo kandi radiyo niba ari yawe ugomba no kwicuranga ukayumva narahebye ndagenda ndarumwa ndaruhaga niba wagira ngo agigire ati kugira ngo noneho mfunge umwuka singire ndimo ariko wumva harimo banabiziranyeho ngo nyiranuzahita afungira muri Suwezi ubu nigwa neza yewe barongoye